Satani ararwana ariko ntago ari umuneshi, arasakuza ariko ibyo asakuzamo n'iby'ubusa. Ni intwari yatsinzwe, Yesu Kristo yaramutsinze. Reka nkubwire, uwo nkurikiye, Imana ikurangaje imbere, Imana ikuri imbere nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, uko ni ko Uwiteka agose abantu be. Uhawe ikaze hano ku isoko Yesu, Imana ikugirire neza. Mu nzira duhura n'ibintu byinshi biduca intege, amajwi menshi aza arayo kuduca intege. Mu nzira Satani atwereka abo yaciye ibihanga, ariko ntago atwereka abamunesheje. Igihe kimwe mu mwaka wa 14 wo ku ngoma y'umwami Hezekiya, Senakeribu umwami wa Ashuri yarazamutse atera imidugudu y'i Buyuda yose yari igoswe n'inkike, arayitsinda. Uyu Senakeribu yaje gutuma intumwa kuri Rabushaki, yaje gutuma intumwa Rabushaki ayituma ku mwami Hezekiya. Hezekiya yari i Yerusalemu, Hezekiya yari ari kumwe n'ingabo ze nyinshi. Noneho uyu Rabushaki ahagarara ku mugende w'amazi w'ikidendezi cyo haruguru cyari ku nzira yo mu gisambu cy'umumeshi, asanganirwa na Eliyakimu, asanganirwa na Shebuna, asanganirwa na Yowa. Aba bari intumwa za Hezekiya zije gusanganira Rabushaki. Ndagira ngo nkubwire ko hari ibintu biza ku buzima bwawe bifite urusaku rwinshi, ariko ibyo bikuzanye urusaku byere kugukura mu buntu bw'Imana, byere kugukura mu isezerano, mu mugambi w'Imana, mu nzira y'Imana. Hagarara kigabo, komera, Imana ikurangaje imbere, ikurangaje imbere, ntuzigere utsindwa. Ni Imana ifite amaboko, ni Imana ifite imbaraga. Uyu Rabushaki yarababwiye ati, nibwire Hezekiya nonaha muti umwami mukuru, umwami wa Ashuri aradutumye ngo ibyiringiro byawe ni ibyiringiro ki? Hari ibintu biza bimeze nk'agatumwa, bimeze nka Rabushaki. Satani akohereza ikintu ku buzima bwawe, ubuzima tubayemo, ugasanga kirimo kigu kikubaza kiti, ibyiringiro byawe ni ibyiringiro ki? Kwizera kwawe gushingiye kuki? Ubu ngubu ubuzima bw'urimo nawe hari ikintu kiri kubikubaza, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana wizeye niyo kwizerwa. Imana Uwiteka utumbiriye ni Imana yo gutabara, iratabara. Ntago izigera yemera yuko izina ryayo ritukwa cyangwa se rigawa. Yo ubwayo yarivugiye ngo ubwanjye nzabyikorera, izabyikorera, izirwa, izakurwanira intambara uhura nazo. Rwana ujye imbere, hagarara kigabo. Rabushaki yakomeje ababwira, abwiriza intumwa za Hezekiya, arazibwira ati ngo inama zawe n'imbaraga zawe byo kurwana ni ubusa, ariko wiringiye ninde watumye ungandira? Urumva intumwa ku buzima bwacu ziza zishaka kudukura mu buntu bw'Imana, izirahari ngo inama zawe n'imbaraga zawe byo kurwana ni ubusa. Icyo kintu kiri kuza kikubwira ngo inama zawe no kurwana kwa ngo ni ubusa, kibwira uticejeka, kibwira uticejeka. Umwami ni umutabazi, ni umukiza, umwami ni mwiza, aratabara. Umuntu wese uri mu maboko ya Yesu, nta kintu na kimwe intama ya Yesu, intama za Yesu, nta n'umwe ushobora kuvuvunura, n'imwe iri mu kuboko kwe. Urwo rusaku rero rwa Rabushaki rwe kugukura umutima, ubuzima uri gucamo, imibereho uri gucamo, byere kugukura umutima. Bakomeje bababwira amagambo y'urucantege menshi, bagira naho bavuga ngo naho iyi ntumwa igira naho ivuga ku byiringiro by'uyu Hezekiya, bagira naho bavuga ngo nimuvuga muti twiringi Uwiteka Imana yacu, mbese ngo siyo Hezekiya. Rabushaki maragira ngo Hezekiya n'ingabo ze n'abantu be bahindukirire Senakeribu, ariko wihindukira, wireba inyuma, wibuke ibyabaye kuri Mukaroti. Imana
yarabatabaye ngo ibakure Sodoma na Gomora, ibona Loti marazarira nabi, irangije ibafata ukuboko irabirukanka igira ngo ibahungishe mu karutare binyuma ibyamubayeho. Urabizi Senekaribu cyangwa se ibyari ibyamuteye byatumye areba inyuma byamukururiye mu kaga. Niyo mpamvu nawe wireba inyuma, kuko ibituma ureba inyuma byo birahari byinshi, ariko bitsinde rwanujya imbere ibyiringiro byawe bigumishe ku Mana, wibishyira Senekaribu. Senekaribu ni intwari yatsinzwe, iherezo rye ryarangiye nabi. Icyo Senekaribu yashakaga ngo nuko rero ku murongo wa munani muri iki gice cya Yesaya 36 umurongo wa munani, ngo nuko rero usezeranire na databuja umwami wa Ashuri, umva intumwa zidutumwaho, ngo ubwanjye ngo nzaguha amafarashi 2000 niba wowe ubwawe wazibonera abayajyaho. Ibintu bituzaho mu buzima biba bishaka kugira ngo twice isezerano ryacu dufitanye n'Imana, tugirane nabyo isezerano, kandi ibyo bidusezeranya ntago byo bibisoze, ahubwo biba bishaka kutwica urupfu rubi, bishaka kutugira imbata. Kandi Kristo yaje kugira ngo dukurweho ububata bw'ibyaha, dukurweho ububata bw'umwanzi yari adufiteho, tube abana, tube intama zo mu cyanya cye. Ntiwemerere Satani ku buzima bwawe ko mugirana isezerano nk'iryo urabushaka intumwa yatumwe kuri Hezekiya. Iyo yari ivugiye ngo ubwanjye ngo nzaguha amafarashi 2000 niba wowe ubwawe wazibonera abayajyaho, ngo wabashute. Urumva maragira ngo atume Hezekiya n'ingabo ze bamuhindukirira, ariko ndagira ngo ntuhindukirire umwanzi, ntuhindukirire ibyo bintu biri kugutugarika, biri gushaka kukubuza gukomeza ubushake bw'Imana. Mo birakwereka yuko ubihindukiriye wazarya wazanywa, kuko ku murongo hano wa 16 havuga ngo mwe kumvira Hezekiya, kuko umwami wa Ashuri antumye ngo muzure nanjye musoke munsange, umuntu wese abone uko arya ku muzabibu we no mu mutini we no nuko anywa amazi yo mu iriba rye. Ni ukuvuga ngo Senekaribu, ibi bintu bidutera, uyu mwanzi udutera abashaka ko tugumuka, tukigumura ku mwami wacu. Ariko ndagira ngo mubwire wowe unkurikiye, Yesu wizeye, Kristo wahaye imbaraga, ugaha umutima, ugaha ibitekerezo, ugaha umubiri, ugamuha ubwenge, ntihagire ikigukura mu buntu bwe, kuko ubuntu bwe nibwo bwagukijije, ubuntu bwe nibwo bwankijije. Senekaribu ntago yagukiza, Rabushake ntiyagukiza, nibyo yaguha nibyo kugira ngo agukinge mu maso nyuma kwice. Icyazanye Satani ni ukwica no kurimbura, ariko icyazanye umwami wacu twizeye, uyu wo Hezekiya umwami yari yizeye, ni ukuduha ubugingo bwinshi, ni ukuturinda n'amahoro. Yaje kuduha ikisi itigeze iduha, ubugingo. Rero ibi bintu bidukikije, biturwanya, biduhagurukira, biba bishaka ngo tureke kumvira Imana, biba bishaka ngo tureke kukumvira uwaducunguye, kuko ijambo ryavuze ngo mwikumvira Hezekiya, kuko umwami wa Ashuri antumye ngo mwuzure nanjye musoke munsange. Umuntu wese abona arya ku muzabibu we no ku mutini we n'ukanywa amazi yo mu iriba rye, ngo kugeza ubwo nzaza nkabajyana mu gihugu gihwanye n'icyanyu, kirimo ingano na vino n'imitsima n'inzabibu. Aha ngo mwirinde ko Hezekiya abashuka ngo Uwiteka azadukiza. Mbese hari indi mana mu mana z'abanyamahanga yigeze gukiza igihugu cyayo maboko y'umwami wa Ashuri? Rabushake yaje ari intumwa mbi yatumwe na Senekaribu, aragira ngo abantu bamuhindukirire. Muri iki kinyejana tugezemo kirimo inyigisho mbi, ni ikinyejana cy'ubuyobe. Abantu mo baraza bashukashuka abandi, bababeshesha iby'ubutunzi, babeshesha iby'impongano, babeshesha iby'indonke. Umuntu akiyambura agakiza kubera ko ashaka kugenda hariya ngo arye anywe, kubera ko ashaka. Ariko reka nkubwire,
wikica isezerano ryawe n'Imana. Irinde. Irinde. Rinda ibyabera bahawe rimwe kuzageza iteka ryose. Rinda gakiza wahawe n'Imana. Kuko hanza hahari Senekaribu ndetse n'intumwa yera bushaki. Hanza hari Satani ndetse n'intumwa ze abamarayika b'umwijima, intumwa z'umwijima, inyigisho z'ibinyoma, inyigisho z'abadayimoni, imyuka mibi gusa ishaka kugukura mu buntu bw'Imana. Iyo ngiyo itsindwe mu izina rya Yesu. Senekaribu, iyi ntumwa mirabasezeranya ngo igihugu ngo gihwanye n'icyanyu. Nuva ngo Satani akwereka kakujyana heza haruta wasezeranyijwe n'Imana. Ariko ndagira ngo ngubwire ngo ibyo ngibyo byuri gusezeranywa na Satani, ibyo ngibyo bidaciye mu mucyo, bidaciye mu kuri, bidaciye mu gukiranuka Imana ishaka, ni urupfu, ni umworera w'ikuzimu. Ndagira ngo ngubwire, guma mu kwizera, tumbira ku musaraba, hanga amaso Imana, ibi ngibi biri kukuza imbere ubyirinde. Satani araza akabeshya ngo nkujyanye aha, urumva ngo nkabajyana mu gihugu gihwanye n'icyanyu, kirimo ingano na vino n'imitsima n'inzabibu. Igihugu gihwanye n'icyanyu. Hakanira uwo mwanzi, hakanira uwo mugabo, hakanira uwo mugore, hakanira uwo musore uri kugushukashuka, hakana, ntagukuremo Yesu, ntagukuremo Imana, ntagukuremo ubwami bw'Imana, ntakuvane mu bwami bw'Imana. Uwiteka uhoraho ngakujyane mu bwami bw'umwijima. Ntakubeshye. Aba bantu ba Hezekiya bari baratojwe. Hezekiya yari yarabategetse ati ntimuzagira icyo mumusubiza. Uwo Senekaribu, uwo Rabushake, iyo ntumwa ntugire icyo uyisubiza ku bibazo iri kukubaza, ku byo iri kugushakaho, uko iri kukinja. Iyo ntumwa mu kigeragezo uhagazemo, mu ntambara uhagazemo, rwana ushikamye, hagarara kigabo, komeza ujye imbere, rwana ujye imbere, ntugire icyo umusubiza. Ibi rero Hezekiya yakomeje kurwana urugamba, ariko arurwana asenga, arurwana yegera Imana, arurwana akomeza kujya imbere, ntiyatenebuka, ntiyagirana isezerano na Senekaribu. Aho yaje gufata urwandiko Senekaribu yamwandikiye, amaje kurufata ararwakira, ararusoma, ruriho ibitutsi byinshi, ruriho ibintu byinshi, ruriho ibicantege byinshi. Arangije ararufata, ararusoma. Hezekiya ahera karazamuka ajya mu nzu y'Uwiteka, aruramburira imbere y'Uwiteka. Hezekiya arasenga, yibutsa Imana ibyo yakoze, ashima Imana, yambaza Imana, yiringira Imana, atakambira Imana. Imana iramutabara. Kandi ni ukuri Imana yarakoze. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Imana yaje kubwira Hezekiya ati ntutinye, uwo Senekaribu numvise ibitutsi yanutse. Imana yakoreye mu muhanuzi Yesaya, Imana ivugana na Hezekiya. Hari iki Imana yaje gukora kuri uyu Senekaribu? Aho Imana yaje kuvuga ijambo rikomeye mu gice cya 37 muri Yesaya 37 umurongo wa 33, ngo nicyo cyatumye Uwiteka avuga iby'umwami wa Ashuri ati ntabwo azagera kuri uyu murwa, kandi ntazaharasa umwambi we cyangwa ngo aherekerane ingabo ye, kandi ntazarunda ikirundo cyo kuriraho. Inzira yamuzanye niyo izamusubizayo. Ntabwo azagera kuri uyu murwa, ni ku Uwiteka avuze. Nzarinda uyu murwa mukize ku bwanjye no kubw'umugaragu wanjye Dawidi. Haleluya, Imana ishimwe. Imana yacu niyo kwizerwa. Witerwa ubwoba na Senekaribu, witerwa ubwoba na Rabushake intumwa, witerwa ubwoba n'ubuzima uri gucamo, witerwa ubwoba n'agasuzuguro ufite ugirirwa, witerwa ubwoba n'ibitutsi utukwa, witerwa ubwoba
n'imibereho y'ubu buzima witerwa ubwoba n'abadayimoni urusaku rwabo witerwa ubwoba n'ibikangisha umwanzi ari kuzana imbere yawe. Wowe rwana ujya imbere, Imana ntizemera yuko ukorwa n'isoni, kandi wosene karibu uri kugutuga. Imana imufite ubutware kandi imufite ubushobozi ngo ntabwo azagira kuri uyu murwa. Humura, umwanzi ntabwo azakugeraho, ntabwo azarasa umwambi we cyangwa ngo aherekerane ingabo ye, ntabwo azigera akura imyambi ye ntabwo izakugeraho. Uwiteka kubereye ingabo igukingira, kandi ngo inzira yamuzanye niyo izamusubizayo. Inzira izanye icyo kigeragezo, inzira izanye uwo mwanzi, inzira izanye uwo Senakeribu, izanye Rabushake, izanye ingabo ziguteye, ariyo ibasubiramo. Ntabwo azagera muri uyu murwa ngo ni kuwiteka avuga. Humura, Imana iragukunda, Imana ikwitayeho, ntabwo izigera yemera yuko izina ryawe ritwa ku buzima bwawe. Kandi ishimwe ni iry'Imana, icyubahiro ni icy'Imana. Nagiraga ngo nkubwire ngo ibyo Satani akwereka, ibikangisho abo yaciye igihanga, ibyo ngibyo byiye kugukura umutima. Ibyo ngibyo byiye kugukura umutima, wowe rwana ujya imbere. Umwami ni mwiza. Umwami ntabwo azigera yemera yuko ubugingo bwawe mumirwa n'umwanzi. Ubugingo bwawe n'ubw'igiciro, bwamenewe amaraso, bwaracunguwe. Imana ihabwe icyubahiro. Rwana ujya imbere, hagarara mu kwizera, wikica isezerano ryawe n'Imana. Imana iguhe umugisha. Mana, fasha ubwoko bwawe ube kurwana ujya imbere, kandi ntibwice isezerano ryawe nawe. Ukomere, ukomezwe n'amaraso yawe, bube mu mbaraga zawe. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.